Yes, Habimana eto tugwa ikaze muri mu kiganiro Sunday night. Yes, murakoze ku mikazi cyane. Amakuru yawe. Makuru ni meza. Wakwibwira abadukurikiye by'umwihariko amazina yawe uwuriwe. Ya amazina yanjye mu byukuri nitwa Habimana Hussein bakunze kwita Ito. Amakuru atugeraho nuko ubu uri umukinnyi wa Rayon Sports. Yes, of course, ni umukinnyi wa Rayon Sports kuri ubu ngubu. Wasinye ryari? Nasinye ejo bundi mu cyumweru gishize mu ijoro. Ari nka 18h. Ubwo ni kontara twavuga igihe kingana iki? Nasinye kontara y'imyaka ibiri. Umuntu ashobora kwibaza wari uvuye muri iyi kipe? Nari mvuye muri Police FC. Wari uyimazemo igihe kingana iki? Police FC nari mazemo imyaka ibiri. Hama mitanza gusinya imyaka ibiri nanone muri Rayon Sports. Ubu rero ni iyihe migabo n'imigambi uzanye mu ikipe ya Rayon Sports abanyarwanda n'abakunzi ba Rayon Sports muri rusange bakwitegaho? Imigabo n'imigambi nzanye muri ikipe ya Sports nta kindi usibye gutwara ibikombe bihoraho, kubera ko Rayon Sports ni ikipe ikenera igikombe, ni ikipe y'ibikombe. Niyo mpamvu umukinnyi wari wasubijemo nawe agomba gushimangira ko igikombe ibyo ari byo byose bigomba kuza. Umuntu ashobora kwibaza uyu munsi ubu tuvugana uri umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports, ese hari aho bihuriye n'inzozi wari ufite ukiri umwana ukiri mutoya? Ya birahuye cyane, kubera ko nkiri muto cyangwa se aho ngiye nkuramo gake nagiye nifuza kuba nakinira Rayon Sports. So kuri ubu ngubu ndumva ari iby'agaciro kuri njyewe, mbyishimiye cyane. Ni ukuvuga ngo inzozi zabaye impamo? Ya zigiye kuba impamo kubera Imana, birashoboka. Ariko ndagira ngo utubwire, buri muntu wese muri ino si ibyo akora hari umuntu abareberaho, wowe urebera kuri nde? Ninde role model wawe mu gukina umupira w'amaguru? Role model wanjye muri football, bitewe na poste nkina ngende kenshi nkunda kureba match cyane za Sergio Ramos ukina muri Real Madrid. Naho mu bakinnyi nko mu Rwanda ninde mukinnyi wemera? Hakizimana Muhadjiri niwe nemera. Naho ninde mukinnyi ukunze kuba hafi yawe navuga twakwita wishumi nko mu mvugo z'abiki gihe? Ni Muhadjiri Hakizimana, of course. Tugaruke ku buzima busanzwe, ukunda umuziki? Sometimes ariko si cyane. Nihe ndi nibukunda y'umuhanzi nyarwanda? Umuhanzi nyarwanda nkundamo indirimbo nyinshi cyane, ariko nk'abandi nyinshi cyane nkundamo za ndirimbo za Bravan. Ubu ngubu ndazikunda n'izindi nkeya zigiye zitandukanye. Naho se mu bakobwa? Priscilla niwe numva nkunze indirimbo ze. Arabizi ko umukunda? Simbizi. Ntabwo mbizi ko abizi ko umukunda, ariko nkunda ibihangano byiwe. Ariko buriya ukunda indirimbo y'umuntu nawe uba umukunda? Ukunda Priscilla? Nkunda uburyo aririmbamo, ko ariko ntabwo mvuga ngo ndamukunda. Ariko of course, ariko iyo ukunda ikintu n'umuntu arigihe ushobora kumukunda bitewe n'ukuntu aririmba neza, cyangwa se mu bihangano bye harimo message nziza. Ariko nagusabye ko nk'umufana wahinduka umukunzi w'ukuri, wabyemera? No, byaterwa n'uko byaba bimeze. Ubundi se uhagaze ute mu rukundo? Mu rukundo rwanjye ukuntu mpagaze, umukunzi wanjye niwe ubizi uko mpagaze. Ufite umukunzi? Ya, ndamufite. Yitwa? Si ngombwa ko muvuga, utazatuma bamutwara. Ntabwo bamutwara. Bamutwara, ibintu byarahindutse, baramutwara cyane. Ufite experience? Ahari, arabizi ko nawe arabizi ko ari uwanjye. Abakinnyi abenshi mukunze gukunda abakobwa b'ibyamamare, abakobwa bazwi, ubivugaho iki? Ya, birahari cyane ko abakinnyi benshi dukunda abakobwa b'ibyamamare cyane, ariko njyewe ntago, kuri njye ku giti cyanjye ntago ngendera mu isansi, kubera ko buri umuntu agira uko akunda muri we. Njyewe ntago nkunda umukobwa tuvuge kwa, cyangwa se nshobora gukunda umukobwa ushobora kuba ari muri social media cyane. Nta kibazo kabisa njyewe, nuko nteye kwa, ntabwo nshobora kuvuga umukunzi wanjye ngo abamuzi baramuzi, ubwo batamuzi nabo bazamubona turi kumwe, ariko kuba namuvuganga ndamwubaha cyane. That's why reka noneho muri kano kanya ugira ijambo mubwira, unatubwire nda naho aherere, situkubajije izina, nimba aherere Kicukiro, ku buryo wenda ubwo nimba ari muri Kicukiro atamenya ngo ni njyewe, noneho agira icyizere cy'uko umukunda muri kano kanya. Ahari hose ari mu gihugu mw'imbere mu Rwanda, nihari agomba kwiyumva, of course arabyumva, cyangwa se niba atari nta mwanya afite azabyumva, ariko I love you Candy.
Yitwa Kennedy? No, nagari Kennedy, ni Candy, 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 Candy. Nagasirina wamuhaye. Yeah. Ndagira ngo tubwire muri Kigali hari abakobwa benshi kandi beza bafite nibigwi. Ni iki uwo mukobwa wawe afite nk'umwe hariko niki yagukoreye ku buryo wamweguriye wamwegura umutima wawe ikindi abandi bantu badafite? Bon, sinzi uko abandi bantu bafite ikintu babanye n'abakunzi babo kenshi sinjya mbyitaho ariko ngewe wanje ko mubona umukobwa ubaha je tumaranye byukuri angaragaza ibintu byinshi kuri nge arubaho of course ntacyo atwaye umwana mwiza urumva ni byinshi kuri nge wenda asobanuye ntapfa kuvuga muri aka kanya ngumbirangize akabaza ko amatsiko wenda tunamuvaho mu byukuri umusheri wawe afite ibintu byinshi bitandukanye amasakoshi mu cyumba cye ibintu birimo ukundamo akayikana foto imanitse mu cyumba kibe. Hey, iyi foto imeze ite? Imeze neza cyane, imeze neza cyane ni foto. Sinzi ukuntu nayisobanura ariko ni foto nziza. Muzadutumira ryari? Igihe nikigera kabisa tuzabatumira. Dusa nk'abaganda ku musozo tunasoza tunagushimira ku bwa kino kiganiro wahaye Sunday Night. Niki wabwira umwana ukiri muto ya ufite inzozi nk'izo wari ufite ukiri umwana wifuza kumera nka kugera ku rwego ugezeho cyane kugeze ku rwego rushimishije? Bo ikintu nabwira umwana ukiri mutoya bitewe n'icyo akunda n'icyo ashaka kuzaba cyo mu buzima burya ntagacika intege kubera ko kugira ngo ugere ku kintu cyiza cyangwa se kizagufasha ntagucika intege nikabone niba abona abanzi cyangwa se abantu bashobora kuza kuba baguca intege wowe muri wowe ugirira icyizere hama usenge cyane ushyira Imana yawe imbere ubundi nta wundi muntu kwizera usibye kwizera Imana yonyine gusa yubasha kwizera Allah Allah aragufasha ukabasha kugera ku cyo ushaka ariko nutangira kumva ibyo abantu bavuga people abantu nago wabashimisha cyangwa se nago bagushimisha kugeza ugushaka wowe kora ushimisha roho yawe ushimisha abantu bawe ndetse n'Imana iragufasha cyane cyane ko yubasha gusenga umuntu yavuga ko ibyo wenda ubwiye udukurikiye ukiri umwana warahuye nabyo warahuye n'abantu bakakurwanya bakakwanga ugahura na challenges bo nje na mu buzima bwanjye ntago nigeze mpura n'abantu ngo banyanga ariko kwa abantu bagenda bakineye ijye umuntu akakubwira ati wowe gutya na gutya ugasanga ibintu yani ntago byumva neza ariko ntago byigeze bimbaho cyane ariko mu byo mbona n'amaso yanjye nkabibona ko bari bagenzi banjye nanjye ngerageza kuba nabwira uwo ikibazo cyabaye nkamubwira ati wowe izera Imana gusa ibindi bizagenda bicamo cyane ufite inzozi zo kwibona hehe mu myaka nk'icumi iri imbere bon sinzi ko nakubwira biterwa na n'igihe kizaba kigeze muri icyo gihe muri iyo myaka iri imbere ariko inzozi zanjye ni ukwifuza kuba ahantu heza gusa cyangwa se kujya ahantu heza muri kariya yanjye nti mu makipe y'Iburayi wifuza kuzakinira nk'iyi kipe mu nzozi zawe nubwo byaza mu myaka 10 15 20 ni iyihe igohora ku mutima nakifuje gukina muri Manchester United kuri ubu ngubu eh ukunduhe mukinnyi muri Manchester ni hafi ya bose Eric Bale, Pogba, Smalling, Sanchez, Mata, Rashford ni benshi ndabakunda bose. Ndaza ngo ni ari ikipe ufana hanze mu Iburayi. Ya fana Manchester United. Kuba fana ba Rayon Sports bashobora kwifuza kumenya uburyo uringanira n'ameza ku buryo ubagendere bakwakira ugataha unezerewe ukunda kurya iki ukunda kunywa iki eto? Bon ndakunywa ji cyangwa Fanta. Ibiryo ni umuceri n'akanyama n'agafi kuno ndumva rero twasoreza ahangaha ugira ubutumwa ugenera abakunzi bawe abanyarwanda muri rusange abakunzi abareyo niki wababwira muri kano kanya dusoza ikintu abagenera Rayon Sports abareyo cyangwa se abanyarwanda muri rusange ni ugufashanya mu buzima buriya iyo udafashanye ibintu ntago bigenza neza kuvuga ngo abareyo bakomeze babe hafi ekipe yabo babe hafi n'abakinnyi ubundi intego nayindi muri Rayon Sports ni ugutwara ibikombe bihoraho iteka urumva rero ntiwatwara igikombe nta support ufite inyuma yawe ariko iyo ufite support biragufasha cyane kongera ingufu mu kazi kawukora hama mukagera ku bintu byinshi byiza bon abariyo aho bari bose ndabashimira cyane dukomeze tube hafi ya equipe bizadufasha cyane murakoze cyane thank you.